Really new one? Yeah. Oh my god. Uri kunyegeza ushaka usuza. Umugabo wanjye ari hano. Umugabo wawe se ngiye ngice? No. Ntabwo uri kuganira hano ariko. Nanjye umugore wanjye arahanga ariko ntabwo byatuma ngenda kuvugisha. Please. Warameze ute? Shameze neza. Ariko ntabwo namera neza udaharura neza. Okay. Ozil. Please. Come on. Umugabo wanjye ari hano. Ibyo byaba. Ikindi kandi urabiswa nkuki. No. Ndabizi nakoze amakosa. Narakubabaje kenshi pe. Ariko nahinduka. None ikibazo ni iki? Hey. Ni wowe se? Meze neza? Wowe se? Shameze fresh. Kumbona suri gusimbagurika. Ndi gusimbagurika. Naje gushaka akarabo kashe. Aradukunda cyane ko nananiye kwegera node tura twiza turi hariya. Ko turi kure cyane. Nawe romance zawe ziri. Ndashaka dukunda tunira mutwe. Two gutungurana. Ikibazo se ntago wagera nta rwego nta kintu nakamo witwaje. Nawe urabyumva nyine bigusaba ingufu. Wahise nakumanura kari. Wagera se wowe? Ese ko mba mfite uburebure nanjye. Wow. Ako nawe uri romantique. Ako nanjye ndi hafi kuba nkaho. Wow. Really? You go? Kiye kureba nanjye shiri wanjye hano. Sikafite shiri. Cyane. Ese wumva ari wowe. That's nice. Ntago reka mwabiguma na mwenyine. Yeah. Cyane biza nukuri. Myiza kubi. Sure. Okay. Kombizi kuzashimira se. Of course, so bizi se nzagushimira kwe. Nice. Ngiye kureba mu gikoni ne ko twabona ibyo kurya. Twashonje. Tubajyanenga mu kanzi? Ntacyo bitwaye. Wewe ugiye kujya dusakuriza nijoro. Akuzanya gusinzira. Muza amajoro mwasakurije. Reka murebe. Ubwo bya byose ushobora kuza kubanyura. Muratujoininga ntari bitwara ngese. Okay, kangire mu gikoni ndebe ko byifashe. Ça merci. Cyuzuye umugabo wanjye. No. Reka dusubirane. Listen. Umugabo wanjye namweretse ababyeyi. Urumva? Barabizi ko mfite fiance. So, hafitagira ibintu wangiza pe. Ubundi umva nkubwire. Namwe mwari muri hano se? Ya natwe turahanga. Ariko kuba narakosheje ndabona. Kandi n'ubu ngenda cyane cyamara umutima cyane twagatuye. No. Ntabwo ukinkene mu buzima bwawe. Oya. Ntabwo wanyenga gushyira ibikiza. Ozi perezida kwinginze basi umugabo wanjye yagiye kuza. Basi nkora. Reka atagiye ikintu asanga adasanga njye nta turi kumwe rwose ndakwinginze. Ndacyagukeneye mu buzima bwiza. Ariko niwe wamenye ikintu njya bamwe. Nyine umusaba imbabazi. Biremewe. Kwinshi ntabwo nakobara mbabarira.
please. Ndakubwiye gute? Ndagukumbuye mbabarira. Mbabarira mpereza amahoro. Mpereza amahoro. Ntayo mfite ndagufite please. Ako wagiye ku burayi bundi. Wowe burayi se? Wafashe umugore wawe ukamuha nko wamushatse ukandi. So wese umugore wawe? No. Ntago narubura ko byararangiye. Narubura ko byararangiye. Nta minute uri ngo no. Please. I miss you. Oya ndekura. Ndacyagukeneye mbabarira. No, ndekura ntago. Basi. Kiss me. Babarira. Umva se. Iba nk'ibintu umukozi wajya umbabarira koko. No. Umva se. Ese ukeka ko ubona itandukanye nawe nishimye? Ntabwo bineje. Ibyo ntabwo bindeba. Akayifite umugore ugomba kumwuba. None se urumva nyene gukunda uriye kandi ubanduririza. Ubundi piscine koga ni ibintu bisanzwe. Umeze neza. Sheri, uyu ni umugore wa Maka, ni umuturanyi wacu. Ni umugore wa Maka. So twari duhurira aha ngaha turasuhuzanya tuvugana ko ari umuturanyi. That's it. Okay, njyewe nyine nari kumwe n'umugabo wanjye hano so nabareka. Okay. Sasa. Bite sikomande wayizanye? Bite se biki? Wari mu cyago. Mwoje se ngone biki kandi? Ntabwo wari mu bintu sinzi ibyo ari byo. Ariko ndakubonye. So guhura n'umuntu tukaganira n'ibyo waretse uburayi. Ubuhe burayi se kandi? Wanzanya no kujya kuzana n'amahabara yawe. Urabizi ko ibintu ngiye ntabikora papa. Please, oya. Don't touch me. Please. Uburayi I'm serious. Kuba nkuriye n'umuntu hano turaziranye. Umuturanyi nawe ufite n'umugabo. Niba uri umufata? Guhura n'umuntu mukaganira. Oya, ni kuri umufata. Ngosheje ikibazo. Really? Nkoze ikibazo. Ndababonye. Gusa ndababonye muri kwegerana. Guhura n'umuntu ukamusubiza ni ibintu byawe. Reka utuzimane, reka twubake bibi. Reka twubake ku buraya. Okay, turava muri piscine tujya hanze. Naho usange niko bimeze. Nusibo ibi ni ibiki. Ibinda byanyu bitangiye ucinje ku by'uburayi. Kandi nkubonye. Musimbonye nkore. Usaba umuntu uri kwinginga sinzi muri kwinginga iki. Ni ugutera story bisanzwe. Umuturanyi ugutera story. Nuko nsubiza by the way. Urabizi ndagukunda cyane. Nta muntu nakwitisha kuko navugisha undi muntu ntago wahita umfata nk'umuhehezi. Njye biranambabaza njye none. Oya mbwira ko utazongera. Njye mbona n'abantu singamuvugisha. Nyine mbwira ko utazongera. Ntazongera iki se? Twebwe nta kintu ukoze. Unsanze mu buriri, unsanze he? Mwari kuvugana mwegeranye. Singavugisha abantu. We abandi bantu bakuvugisha singavugisha. Limit hagati ya bijya limit. Sibyo. Basta. Yeah. Hello. Yeah. Singavugisha abantu. Yeah. Komande se yawe? Yabonetse. Nkaha uje kwakora iki koko? Nkaha uje kwakora iki? Umugabo wanjye gusanze aha ngaha. Asa buri gihe uhora n'indi. Mbabarira ndakwinginze. Nkaha uje kwakora iki? Urabizi ko urugo rwanjye. Basi watuje tukumvikana. Ariko ntuzi biki? Ko ufite induru waje kwiteza abantu. Ozi. Ahubwo se umeze neza. Ozi mbabarira ndakwinginze. Aha ngaha umugabo wanjye tungutse hari akunyishije akareba sinzi umuntu ufite ikihe kibazo
urenda kuzansenya. Oya please ngewe ahantu hose waba. Nabonye gucika turi muri piscine none hanga urahansanze. Iyo ngukumbuye mba ngomba kuza gukorera. Ibyo nihana. Kunkumbura ni kimwe nta kibazo. Ariko se kuzi wanje. Ku buryo none se simazi. Ku mugabo wanje. None se ni kwa. Mana uburyo mukunda mumva. Niba uri kwa telefone ntazi ntakibazo ahubwo se umeze neza. Baseka ubwira ngo nkumbuye rwanje. Ndekora. Umugabo wanje ndamukunda cyane. Kumbwira ibyo by'abagabo. Ndamukunda mbabara tuzansenya kuko nundi ubwa mbere waramukiye sinshaka kumemukira bwa kabiri. Baseka nanjye afite umugore sigaye. Kandi umugore ndamufite. Ibyo mbwira ni basi genda ujye uba umugore wawe. Ntabwo ngiye kuba uri umu ex wanjye. Wangumye mu mutima mpora mukumbura so. Ozi mbabarira ndakwinginze. Oh ya ndekura. Tuza basi tugane. Twisasa. Rero nta mutima muri mbafite. So umugabo gusanza hanga. Hano ugomba n'ibibazo biri. Ntaga hansanga hano. Ntabwo nkubwira. Uranyumva neza? Ozi mbabarira ndakwinginze. Hari mushaka dukora. Ufite umugabo. Nanjye mfite umugore. Tujye duhura basi kuko ngiye kubona gufite byarananiye. Babarira basi genda ubyige. Ibyo byashoboka kuri maso. Kire gupfuka kuva kuri isi kandi menye ibintu no mukuzi mu nagusanga. Basi dukundana. Nukuri umva usigaye mbuza amahoro mana yanjye. Basi niba gukundana nawe byari ikibazo Imana ibimenyesha hakiri kare. Ahantu usigaye hansanga. Basi uzafata icyuma utere mu mutima unyivanemo niba ubona. Nukuri basi surabiyeme. Nyine nyemerera. Umugabo wanjye arafuha nshuti yanjye arafuha agusanze ahangaha nana gusanga ahangaha umva nanjye sinzi ko bizangwa amahoro yatsanga hano gute basi mbabara nukomeze kumfata mbabara ko urashaka kuzangwa ibibazo none umugabo wanjye agufasha cyagiye naturutse hari agasanga tugiye gutya mana niyo yanyica nakwemera basi turifuza iki basi mbabara akakisika one kiss please. There you go. So, mbabara ndakwinginze ati mbabarira ndabi umva mbwira rega wabaye cyiza kuba ndi mwiza ni kimwe ariko kunsanga iwanjye ntabwo hari usanga wowe nta bintu bindi ngusanga he muri gereza cyo usanga mu gihugu ari mu Amerika no gaseka ukuri umva okay patch tuyoje ngo basi nizo bwiherero ubwiherero bwa hano bahe ariko mubaze cyose kimwe ntabwo tugiye hano hanze kandi sinakora kuminjira mu nzu rwose sindi byose kucyo asi no kugeza ubwiherero nabyo ni ikibazo mbabarira ntabwo tugira ubwiherero hanze basi ninyarira hanga kuki ibintu byose bikaza ni ubwiherero byonyine gusa nta kindi sheri ndavuga ngo ugiye kwinjira ariko ugiye butusohoka mutakwinjira ngo umugabo wanjye atagusanga ahangaha ubwo rwanjye ndanipe usanga hano ari mu tuwete cyangwa kwicara tuganire gato ntacyo nganira kumwe nawe nta kintu nganira nawe mbari sohokere mu nzu sohokera mu rugo wiza kumbuza muri no mu rugo rwanjye umbwire ibiki ubwire kwazi ibintu gake ozi wambariye ukavumara koko uba ni ahantu heza baze mfate na kese birakureba asi wakwambaye iyo shati uramanekera se cyangwa shambabarira ibyo murambwa n'ibiki wambariye koko ukampa amahoro mbabwiye nta bintu mbwira buye usakuza ariko ufite ikibazo ufite iyi ni tuwarete kuri kamwe gake nubwo ndi ex wawe kamwe agake ngenda cyakukunda urakoze ko kigo no kusigiye ute ndekura umva rero nkubwize ukuri kandi bishyire mu gutwi bikunjiyemo neza
sinaca inyuma umugabo wanjye kamwe gusa warampemukiye no rega hano byahabera imvi kuratiba ubu buhehesi bwawe none se tumvikana uranzi ihagije rega amatwi nanjye ndakuzi ihagije sibyo turi hano warampemukiye bwa mbere ushaka no kumbuza amahirwe y'urugo rwanjye umugabo wanjye arankunda ndamukunda ikindi kandi sinamuca inyuma na rimwe rega ndabizi urankunda umubwire kangahe umubwire kangahe ko umuntu yibeshya wagira ngo n'ubwo wagira urukundo rwawe sheri ahubwo sanga umugore washatse ndekura umva umubwire ndekura ubundi wewe uri satani muri iyi nzu uri satani ntabwo ndi satani ndakwiyamye rero ariko ndi na marayika muri iyi nzu baby ubuhehesi bw'uzapfa nta buhehesi ngira ndekura rero nsindushire wanjye ndekura se ngaho basi uburozi wambaye uburozi wambaye ngo wabundutse ngiye waranduze undoda kugukunda hanyuma baby ntujye kunkuraho ngaho umugabo wanjye umugabo wanjye agusanze aha ngaha jya kwihisha baby ndahora sheri Nzite karibu Sikwana wakira ngo bibazo bisanzwe nayo ngukumbe ko iseshe muri rero nuko numva bidasanzwe iyo mpumuro wagira ngo hari umuntu sinzi Honey, come on. Uwe muntu kuri gate twakinguye umuntu warazoje batu gashaka kuba ese afunguye wa mutipe gituzanira amata yazanye amata meza se shayi nibisanzwe subizi se none se Nizere twumva nudatuje agaraye oya ndatuje berase kuba ngukombe ngiye mvuga ngo ntabwo ntuje cyane kubona natazi ni nta muntu wanjye uzamuze oya namwe wanyuze sheri kuri cyumva ko nakubeshya subizi ko njya nkubeshya twe twicaye rero muganirize nyine ndabyumva ariko ndagukumbira ushaka tujya mu cyumba ndetse namukomereza n'amazi ntabwo uzi kuba ngukumbuye izuba riri hano hanze nyine ndagukumbuye oya uretse gato mazi izuba genda uce muri dushe uce muri dushe sibyo se nta kibazo gihari mbona ibireba bijagaraye ikibazo kiri hehe ntagarika ibyo ndi kubona ari byo amenyereye sibyo murabona iki tugenda cyangwa mu nzu ari umushyitsi urimo oya sibyo simba nakubwiye koko nta mushyitsi wawe Nizere Ozi, Kuko. Again. Wambabariye basi ukareka gusenya ingo z'abandi. Wambabariye. Ngewe birambabaza iyo mbonye unsanze hamwe turukiye hanga ugatangira ukansinza ibintu ntatazi ingo zihe. Tuvugisha ukuri uvuye kureba ndi hano. Tuvuge naje nagutegereje. Utajya unyizera njye naje ahangaha nje kureba Mark yes twe dufite cyangwa umukobwa ntazi uba muri iki gipangu ibintu by'abakobwa shire ntukabinshinje njye dufitanye gahunda na Mark
mu kanya twari dufitanye gahunda yo kujya kureba match ya Rayon Sport yari igeze rero niyo mpamvu nari ndimo nihuta ntukajye imbeshya kubera ko njye nagukurikiye maze amasaha mpagaze ku gipangu kugira ngo ntegeze gusohoka mu basi nkubi izina ry'Imana urabye ase Ozil ubona njye nta mukobwa nk'abandi kuki umva wakomeza kumbabaza kubera iki ngenda kubabaza cyane ase mbikoze wowe wakwishima ntabwo uwo mutima nanawugira mbikoze wakwishima aya ntuzabikore ariko nanone ngiye nkubwiza ukuri ukuntu biba bimeze ntabwo ngamije kukubabaza ngiye naje kureba maka nta kindi kibazo kirimo uravugisha ko ari maka yes niwe ni wa mukobwa ntabwo ari maka ntabwo mwamu inshuti maka mu inshuti bigeze ahangaha umukobwa wowe uranga wowe uvuga ni wowe ngo ngwiki man ntabwo uri bwe bwa mbere nakubona that's why naje kugutegereza nyumva neza mfite umugore mwiza nkawe ukizungereza nkaza ku mugore wa maka ntabwo munyurwa that's why ntabwo munyurwa Ukibuze ngo nje hanga nkagusanga wowe uranyibashe hasubize ndahanyura nde nkavuga ngo ngiye kuba stakana mpagaye hano mutegereze wowe ivanimo akantu ko mu mutwe kumva ngo uriya mukobwa ubundi wamukobwa ni mu ntoki uriya mukobwa ni mu ntoki mbonanye rimwe nawe ubu ngubu kuba naje kukwirerera maka umukobwa reka ndakuzi uriya mukobwa we ni mu ntoki ubwo buretse ndabana uramakana ko atari umukobwa allo araguhamagaye match yatangiye uri murananyereza ngigire kuri match ntabwo muhamagara urebe ko muhamagare mubaze hamagara wumve ko nta bire are you serious muhamagare mubaze uranyizera no ntabwo nyikwizera ntabwo nyikwizera ntabwo naba ndi hano okay yasobanutse ko iri guhamagara reka muhamagare umukobwa mubaze muhamagare nagiye ntari reka muhamagare mubaze